ku isaha y'isaa 8:55 nibwo ijonjora ryo gushakisha abakobwa 9 bagombaga guhagarara intara y'Amajyepfo byatangiye. Iki ni igikorwa cyabereye muri Kedo Hotel iri mu mujyi wa Huye. Bwa mbere mu mateka Miss Rwanda yitabiriwe n'umukobwa ufite ubumuga bwo kutavuga. Hari mu ijonjora ry'ibanze ryo gushaka abazahagarira intara y'Amajyepfo mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda mwaka 2022, aho mu bitabiriye hagaragayemo umukobwa witwa Uwimana Jeannette ufite ubumuga bwo kutavuga. Uwimana ni umwe mu bakobwa 47 babashije kwitabira ijonjora ryo gushakisha abazahagarira intara y'Amajyepfo ryaberaga muri Hotel Credo. Uyu mukobwa akigera imbere y'akanama nkemurampaka yaraherekejwe n'umusemuzi wamufashaga kuganira nabo nyine bakoresheje ururimi rw'amarenga. Abajijwe impamvu yitabiriye irushanwa yagize ati: "Impamvu naje mu irushanwa rya Miss Rwanda nagiraga ngo mbone urubuga rwo gushishikariza abana bafite ubumuga gutinyuka bakitabira amarushanwa." Uwimana Jeannette wari wiyizeye cyane yakomeje asobanura ko bagenzi be bafite ubumuga yifuza kubafasha kumva ko nabo bakwiye kwiteza imbere binyuze mu kwitinyuka. Yagize ati: "Nabakangurira kuza muri Miss Rwanda kandi nkabazamura, kuko kenshi na kenshi usanga bakeneye iterambere nk'iry'abandi. Usanga bahezwa mu ishuri cyangwa aho bajya hose ukabona babuze ubasemurira." Yavuze ko impamvu yatumye yitabira irushanwa rya Miss Rwanda akabikora ari we wa mbere ariko yumvise akwiye kwitinyuka. Ikintu cyiza cyane. Yagize ati: "Benshi bakunze kwitinya, ariko nkanjye wize mu ishuri ry'abafite ubumuga nagize amahirwe yo gutinyuka binshishikariza kuba naza kwitabira irushanwa." Abagize akanama nkemurampaka barimo Miss Umutesi Jolly ufite ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2016, umunyamakuru Umurerwa Eveline w'ikigo cy'itangazamakuru cy'igihugu RBA, umunyamakuru Munyaneza James wa The New Times bamubazaga akabumva hanyuma akajya asubiza akoresheje amarenga umusemuzi we akamusemurira. Nyuma yo kubazwa no gusubiza ibibazo yabajije neza cyane, Uwimana Jeannette yahawe yes 6. Umunyamakuru James Munyaneza, umwe mu bagize akanama nkemurampaka, yavuze ko Imana Jeannette yagize umuhate wo kwitinyuka akababereye abandi urugero, naho Miss Mutesi Jolly nayo bikaba byamurenze. Yungamo rya Munyaneza James avuga ko umuhate Uwimana yagize wo kwitinyuka ukwiye kubera abandi urugero. Uwimana Jeannette yari yambaye nimero 40. Muri irushanwa ribaye ku nshuro ya 12 kugira ngo haboneke Nyampinga ubereye u Rwanda, hakurwa amajonjora mu ntara n'umujyi wa Kigali, hagatoranywa abakobwa bujuje ibisabwa: ubwiza, ubwenge, umuco. Nibo bavamo bahiga ibityo akambi ku ikamba. Intara y'Amajyepfo niyo yari itahiwe kuri uyu 6/5/2022 umwaka 2022, aho abakobwa baturutse mu turere twa Kamonyi, Muhanga, Ruhango, Nyanza, Nyaruguru, Gisagara, Huye na Nyamagabe batoranywagamo abazayihagararira. Abakobwa 9 kuri inshuro nibo batoranyijwe guhagararira Amajyepfo muri Miss Rwanda 2022. Byari ibihe by'akanyamuneza bivanzemo n'amarira y'ibyishimo ubwo hatangazwaga abakobwa 9 bemerewe guhagararira intara y'Amajyepfo mu irushanwa rya Miss Rwanda 2022. Umukobwa wa 9 yabaye Keza Melissa, wari wambaye nimero 24. Umukobwa 8 yabaye Irakoze Sabrine Igute, wari wambaye nimero 34. Umukobwa 7 yabaye Uwimana Jeannette, wari wambaye nimero 40, akaba ari nawe wanditse amateka yo kuba umukobwa wa mbere winjiye mu irushanwa rya Miss Rwanda ufite ubumuga bwo kutavuga. Umukobwa 6 yabaye Ruzinda na Belize, wari wambaye nimero 31. Umukobwa 5 yabaye Kirezi Happiness, wari wambaye nimero 3. Naho umukobwa 4 yabaye Kamikazi Queen, wari wambaye nimero 13. Umukobwa 3 yabaye Ashimwe Michelle, wari wambaye nimero 32. Umukobwa 2 yabaye Tanganyika Elizabeth, wari wambaye nimero 1.
naho umukobwa wa mbere abituze Ange Melissa wari wambaye nimero 14. Ubusanzwe intara y'Amajyepfo ntikunze kuvamo abakobwa begukana ikamba. Mu mwaka w'2012 Kayibanda Mutesi Aurore yabaye Miss Rwanda ariho yatoranyijwe avuye. Icyo gihe Mutesi yarafite igisonga cya mbere w'amahoro Natasha wari uhagarariye intara y'Iburengerazuba. Igisonga cya kabiri yitwa Gariane Umurerwa waturutse mu ntara y'Amajyepfo. Nko mu mwaka ushize abakobwa babiri Uwimana Clementine na Ingabire Honorine nibo babashije kurenga ijonjora rya Miss Rwanda, ariko nta n'umwe muri bo wageze mu cyiciro cyo kujya mu mwiherero bootcamp. Naho mu mwaka w'2019 Muyango Claudine yabashije kwegukana ikamba ry'umukobwa uberwa n'amafoto cyangwa wifotoza neza muri irushanwa Miss Photogenic. Uwicyeza Pamela kuri ubu uvuga mu rukundo n'umuhanzi The Ben, nawe mu mwaka w'2019 yari yiyamamarije mu ntara y'Amajyepfo ndetse aza kugira amahirwe yo gutoranywa mu bakobwa 20 bagiye mu mwiherero. Naho mwaka w'2018 wo usa n'uwahiri ntara y'Amajyepfo, kuko ari bwo umutoni wa se Anastasi yambiswe ikamba rya Nyampinga wakunzwe kurusha abandi Miss Popularity, mu gihe Uwase Ndahiro Liliane yabaye Nyampinga wabanye neza n'abandi Miss Congeniality. Muri uwo mwaka w'2018 kandi nibwo Umunyana Shanita uherutse kwegukana ikamba rya Miss South Africa yatahanye ikamba ry'igisonga cya mbere. Mu mwaka w'2017 abakobwa baserukiye intara y'Amajyepfo wabashije kugera kure ni Queen Kalimpinya wabaye igisonga cya gatatu cya Miss Rwanda 2017. Mu mwaka w'2016 mu bakobwa bari bahagarariye intara harimo Karake Umuhoza Dorin, Umutoni wabo Cynthia Isimbe Dwije na Nasira Bitariho, bose ntabashije kugira amahirwe yo kugera kure muri iri rushanwa. Ni mu gihe mu mwaka w'2015 muri iyi ntara y'Amajyepfo havuye Giriwanyu Ruzigana Joel, Mukunde Belinda, Bagwire Keza Joanna na Ingabire Divine. Muri bo wamenyekanye ni Bagwire Keza Joanna waje no kuba Nyampinga w'umurage Miss Heritage. Mu mwaka w'2014 mu Majyepfo havuye abakobwa 3 nabo batahiriwe no kubaka izina muri ba Nyampinga bamenyekanye, akaba ari bo Hitayezu Belize, Dukunde na Kayitesi. Abakurikira Miss Rwanda hari ibyo batazibagirwa mu Majyepfo. Uretse kuba muri iyi ntara haravuye Miss Kayibanda Mutesi Aurore wegukanye ikamba rya Miss Rwanda mu mwaka w'2012, hari byinshi byagiye biranga iyi ntara bizasigara mu mitwe ya benshi. Inkuru y'umuyobozi mukuru w'itorero Redeemed Gospel Church Bishop Rugagi Inosa ubwo yahanuriraga Munyana Shanita na n'uyu munsi iracyari nshya mu mitwe ya benshi. Mu 2018 ubwo Munyana yahataniraga ikamba rya Miss Rwanda, Bishop Rugagi yamubwiye ko azaryegukana gusa ntabwo byaje gukunda nubwo yatahanye ry'igisonga cya mbere. Umutoni wa se Anastasi wegukanye ikamba ryakunzwe cyane Miss Popularity mu mwaka w'2018. Ubwamamare no gukundwa kwe muri iri rushanwa byaje ubwo we na bagenzi be berekezagaho bari guhagurukira bajya mu mwiherero. Yabaye igitaramo ku mbuga nkoranyambaga ubwo hakwirakwizwaga amafoto ye yateze moto mu gihe abandi benshi bari baje mu modoka. Ibi byakuriye impaka ndende ndetse bamwe bavuga ko umukobwa w'Ubwiza atarakwiye gutega moto, abandi bakavuga ko nta kibazo kirimo kuko aribwo bushobozi yari afite. Mu gihe cy'ibyumweru bibiri rushanwa ryamaze, uyu mukobwa yarakivugwa mu buryo butunguranye atorwa nka Nyampinga wahize abandi mu kugira igikundiro no kwiharira imbuga nkoranyambaga Miss Popularity. Ku irushanwa rya Miss Rwanda kuri inshuro, icyo wamenye nuko abashoramari bakomeje kuribenguka cyane. Uko imyaka yigira imbere, abashoramari bagenda babona Miss Rwanda nk'irushanwa ryo gushoramo amafaranga. Ibi bikagaragazwa n'uburyo nta mwaka w'ubusa ritunguka abaterankunga bashya. Mu myaka ashize yaterwa inkunga n'abarimo Banki ya Kigali, Africa Improved Food, Kaminuza ya Kigali, Bella Flowers, Hyundai na Volcano Limited. Hari kandi laboratwari y'igihugu itanga serivisi zo gupima ibimenyetso bya gihanga byifashishwa mu butabera Forensic Laboratory, umuryango uharanira guteza imbere ubuzima HDI n'abandi. Muri uyu mwaka w'2022 uruganda rwenga ibinyobwa bisembuye n'ibidasembuye Bralirwa mu kinyobwa cyarwo cya Primus rwinjiye mu baterankunga birirushanwa. Undi mufatanyabikorwa mushya yungutse n'ikigo gikora ibijyanye n'imikino y'amahirwe Forza Gaming.
muri abatera nkunga buri wese agenda atanga uruhare rwe kugira ngo irushanwa rirusheho kugenda neza no kwaguka. Nka kaminuza ya Kigali itanga buruse ku bakobwa baba babashije kujya mu mwiherero mu gihe banki ya Kigali ifasha mu guhemba umushinga uba wahize indi. Ni mu gihe Hyundai ari itanga imodoka ku mukobwa wegukanye ikamba rya Miss Rwanda, aho muri uyu mwaka azahabwa Hyundai Venue igura hagati y'ibihumbi 18 by'amadolari y'Abanyamerika n'ibihumbi 22 y'amadolari y'Abanyamerika. Mu mafaranga y'u Rwanda ni hagati ya miliyoni 18 na miliyoni 22. Mu ntara y'Amajyepfo hiyandikishije abakobwa 82 gusa, bose babanza kugaragaza niba bujuje ibisabwa. Irushanwa rya Miss Rwanda 2022 rikomeje kurangwa n'udushya cyane, nyuma y'aho umukobwa bita Muheto Divine yavugisha abantu amagambo menshi ngo ni mwiza, benshi ku mbuga nkoranyambaga ngo bamuhibye yigendere. Kuri inshuro haje Uwimana Jeannette, umukobwa yitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda witinyutse, umukobwa ufite ubumuga bwo kutavuga, yifashije umuntu umusemura ati njyewe mfite umushinga wo gutinyura abana bafite ubumuga bityo nabo bajye babasha kwihagararaho. Nawe agaragayemo, ninde uzegukana ikamba ry'umukobwa mwiza w'u Rwanda? Reka tubitege amaso. Ni kuri Apple Rwanda Radio TV, kanda subscribe, ukore like, ndetse unadufashe gusharinga ibiganiro tugutegurira.